Nanyanga kugenda naryo. Ibyo ni byo nzi. Umva are, wowe icyo gukora wacyumvise. Njye ndashaka ko utegura ibintu byose, uri kumva? Byaracitse intege, ariko ubundi ibintu byanjye byose biri ku murongo, nshuti mubi. Ubu rero gahunda isigaye ni iyawe. Ntabwo nigeze mbibwira yaba bashiki banjye na beau-frère, ntabyo azi. Icyo nshaka ni uko mbona wowe wafasha Anita mwagiye. Mana yanjye, nta n'undi muntu ubibwiye, ko ngewe ubu ngubu aho ngicyo ni Reka nkubaze, ndamubona ko uramufata byibura. Nibyo nari ngiye kukubwira. Ubu nonaha ngiye kumufata, ngiye kumuzana. Ahubwo rero bibaye byiza, urumva, duhurire se buriya ntitwahurira ahantu se? Hari ahantu urabona uzamutse ahandi. Oya, ahantu ndi nonaha ntabwo ushaka ko waza, kandi ngiye nkubwiye ko ngiye kuza, naguha location y'ahantu udusanga. Nta kibazo rwose. Wewe ugategura ibintu byawe byose n'ibya byose. Ntugire ahantu usubira, gahunda zose wari ufite. Wambwiye ko ibyangombwa byose biri tayari se? Ndakubwiye ngo ibyanjye byose biri ku murongo, ntugire ikibazo. Yaba ari amafaranga yo kugenda, yaba ari buri kimwe cyose, n'ibyangombwa bya leta narabyujuje, ndabifite. Okay, ubu noneho rero ikintu Kwa muganga yateye igikumwe nubwo tutaragenda. Ubu umurabyo byose bigikore neza. Ubu ngiye kuzamukana nawe. We fata imodoka yawe uzamuke, nugera ruguru muri centre. Yesu, Yesu wanjye, kugiye kugira ubuzima bwiza, kugiye kubaho neza, kugiye kuryoha. Anita, ugiye kugira ubuzima bwiza, ugiye kubaho neza, uri kubyumva neza? Nicyo nahoze nkwifuriza kuva kera uri umwana. Urimo urareba, ni iki kiri kukurira? Kugiye kujya mu biganza byiza by'umuntu ugukunda. Ati mwihorere, humura, azabona ko mukunda nyuma. Ubu ntabwo yabibona. Zamuka, zamuka gatoya, zamuka. Nugera kuri centre hariya ubaze kwa Epimake, inyuma yaho neza hari agashyamba kari k'inturusu za mayideni. Aho ngaho niho uri bunsange. Ok, reka njye gufata imodoka ya Primus, nawe ubwo ndahita muvugisha. Sawa, urakoze cyane. Bakunzi b'inzira y'umusaraba, ndabashuje aho muherereye hose. Mumajije kunakanga ibintu bikomeje kuba byagorana cyane, mumajije kunakanga ibintu bikomeje kugenda bikomera gake gake. Ese noneho bigiye kuba byagenda gute? Kanga mumajije kubona ko n'umuyobozi w'umudugudu yirukanse akimara kubona Emirates na Komande, mwese mubona yuko ahise yirukanka kibuno nta maguru. Ese noneho bigiye kuba byagenda gute? Kanga ibintu bigiye kuba byajya ko mugiye kubona kwanga Komande ndetse ibintu bagiye kuba bakora gake, ndetse bagiye kuba batungurana cyane, ndetse Rugema nawe agiye kuba yagiramo ubwoba. Noneho bigiye kuba byagenda gute? Nawe amatsiko ni menshi, ndetse nawe ari kubazwa ibintu bigiye kuba byagenda. Gusa mugiye kubona kanga ibintu bigiye kuba byagenda, ndetse mugiye kubona ko ibyo mwifuzaga muri benshi, ndetse ibyo bishimwe mutegereje mugiye kuba mwatangiye kubona, dore ko navuga ko agashya kagiye kuba kababishikariza, kuba kabatungura cyane, ndetse benshi muri bwaza no kuba mwashimira Kamadi na Emere kubera ibintu bagiye kuba bakora. Ese noneho bigiye kuba byagenda gute? Kari benshi mufite amatsiko, ndetse kari benshi mukomeje kwibaza ukuntu ibintu bigiye kuba byagenda. Gusa ngiye kuba nawe amara amatsiko, kandi ngiye kuba nabwira ibigiye kuba byakurikiraho byose. Wowe ufite amatsiko, ndetse wowe uri kwibaza ukuntu bigiye kuba byagenda, nta kindi kintu usabwa usibye gukanda kuri subscribe, ubundi ukagenda muri comment ukatubwira uko ubyumva, kugira ngo ibintu birusheho kugenda neza, ndetse dukomeze kugenda tuganira kuri ino filime Inzira y'Umusaraba. Niba nawe koko wifuza ko mama iri bagazakira, ndagira ngo ujye muri comment, nyaboneka wandikemo amen, amen, kugira ngo utwereke ko wizeye Imana kandi wizeye yuko Imana iri bwaze gukora ibitangaza, ubundi igasebya Fabiola ndetse na Nyirantambara bakomeje kwifuza yuko mama iri bageza yapfa. Ngira ngo bakomeje kubona ko bagendaga bamupangira bavuga ati agomba kuba yafa, tugomba kuba twamuhoroza agapfa. Gusa niba nawe koko wifuza yuko mama iri bageza atapfa, ndagira ngo ujye muri comment wandikemo amen, amen, kugira ngo utwereke ko wizeye Imana kandi wizeye ko Imana ari iya mbere, kandi Imana ibwaze kuba yakora ibitangaza, kuko Imana ntabwo yabyemera yuko yapfa. Ese noneho bigiye kuba byagenda gute? Kanga ibintu bigiye kuba byajya ko ibintu bigiye kuba byahindura isura, ko mugiye kubona yuko ahangaha Isimbi nawe agiye kuba yagira gutyo, ubundi akagaruka kwa Rugema, ko mugiye kubona Isimbi agaruka. Aha dore ko mwamajije kubona ko shitani yavuze ati Isimbi simushaka. Ahanga Isimbi yamajije kubona umwana we, nagire gutya agende. Akeneye ko mwamajije no kubona ko shitani ikintu yashakaga kuri Isimbi, yashakaga kugira ngo aryamane nawe, none akaba yarabibonye. Rero navuga ko atangiye kumwirukana. Mugiye kubona ko Isimbi agiye kuba yagaruka ahangaha kwa Rugema. Se noneho Nyirantambara azamwakira gute? Fabiola azamwakira gute? Nawe amatsiko ni menshi, ndetse nawe uri kubaza ukuntu bigiye kuba byagenda. Gusa ugiye kubona ko season 5 yaje ari uburyohe, ndetse yaje ari igisubizo kuri benshi mufite amatsiko. Mugiye kuba mwatangira kubona ko ibintu bigiye kuba byagira biryoshye cyane. Bikomeje, nkomeje kubona kanga ibintu bikomeje kuba byaryo, ndetse ibintu bikomeje kuba byahindutse. Nkomeje kubona ko ahangaha Fabien ndetse na Nyantambara nabo bakomeje kwibaza kuri uyu mugore waje ahangaha kwa Rugingwa, dore ko ahangaha Fabien akomeje kuvuga ati uriya mugore ashobora kuba afitanye ibanga na Rugingwa. Nabonye hari ibanga bafitanye, nabonye hari ibintu wagira ngo bazanye, bitewe n'ukuntu bavuganaga, bitewe n'ukuntu uriya mugore yajyaga amenyera Rugingwa, wagira ngo hari ibintu basanzwe bazanye. Ngira ngo se ubona kanga Nyina yahise avuga ati ese ibi bintu ndaba ndi gukeka byaba ari byo? Ese noneho bigiye kuba byagenda gute usanze uno mugore ari umugore wa Rugingwa w'ibanga, ndetse Rugingwa nawe yaramugize umugore we? Noneho byagenda gute kanga ibintu byaba bigiye guhindura, ndetse na Nyina Ntambara nawe yaba agiye kujya ku ruhande rubi rwa Rugingwa, yaba agiye kuba umwanzi wa Rugingwa, ndetse nawe yaba agiye gutangira kurwanya Rugingwa, kuko yaba yarabonye ko Rugingwa nta keza ke, yaba yarabonye ko Rugingwa atamukunda, ndetse yaba yarabonye ko Rugingwa yamuciye inyuma inshuro nyinshi. Mwabonye ko Rugingwa yagize gutya agatera inda mama Iribagiza, agashaka Fabiola. Ngira ngo ibyo byose mwarabonye, ibintu amabara Rugingwa yagiye akora, ndetse n'abagore bose ba Rugingwa bagiye baza ahangaha mwese murabazi. Urumva ko rero ahangaha uyu mugore waje ahangaha nawe abaye ari umugore wa Rugingwa, urumva ko byaba bihinduye isura, ndetse byagiye kuba ibindi bindi, ndetse Rugingwa na Nyirantambara nawe atakongera kwizera Rugingwa, ndetse na Nyirantambara nawe yahita atangira kurwanya Rugingwa, kuko ahita abona ko Rugingwa atamukunda. Kuko impamvu Nyirantambara kuri ibi byose, impamvu Nyirantambara ndetse na Fabiola bafasha Rugingwa, bakamufasha muri byose, ndetse bakamufasha kurwanya abamugwanya, ni ukubera ko Nyirantambara akunda Rugingwa gusa. Aramutse amenye ko Rugingwa yamucaga inyuma, aramutse amenye ko Rugingwa afite abagore benshi, ndetse Rugingwa atigeze anamukunda, urumva kanga ibintu byaba bigiye kuba byahindutse, ndetse ibintu byaba bigiye kuba byaba ibindi bindi. Ndetse ibyo benshi mwifuza kugira ngo mubone Rugingwa yagiye muri gereza, mwahita mubona ko noneho yahita abona abamushinja benshi cyane, ko n'umugore wamushinjije akavuga ati ko Rugingwa yabikoze, urumva ko Rugingwa byaba bimurangiye, ndetse Rugingwa byaba bigiye kuba byamucanga. Se noneho bigiye kuba byagenda gute? Twamaze kubona ko Rugingwa ndetse na Ari bakomeje gupanga yuko bagomba kuba bajya kwataka kwa Kamarade ndetse na Emile, ubundi bakabasha kuba bakwaka imbunda Kamarade. Ese biraza kuba byabakundira? Nawe amatsiko ni menshi, ndetse nawe utegeranyije amatsiko. Gusa ugiye kubona ko agace kagiye kuza ari uburyo nyamuneka arimo nkubwira ati agace kagiye kuza ari uburyohe. Ujye ubyumva koko, ujye ubyumva nk'ukuri koko, agace kagiye kuza karyoshye, ndetse ibyo benshi mwifuzaga, ndetse ibyo benshi mufitiye amatsiko mugiye kuba mwatangira kubona, ndetse mugiye kubona ko ahangaha nigiye kuba yakwerekera ari ahantu haryoshye cyane. Ndetse ibyo benshi muvuga ati bizagenda gute? Ese tuzabibona ryari? Mugiye kubona ko season 5 igiye kuza ari igisubizo, ndetse benshi muri bwaze kuba mwashira amatsiko, ndetse ibyo mwari mutegereje muri benshi mugiye kuba mwatangira kureba muri season 5, dore ko navuga ko ahangaha ibintu bigiye kuba byagira biryoshye cyane. Se noneho biraza kugenda gute? Twamashije kubona ko na mama Iribagiza nawe arembye, ndetse mama Iribagiza ari kuruka ubudashira. Ese biraza kuba byagenda gute? Mama Iribagiza ari bwaze kuba yabona umuti? Nawe amatsiko ni menshi, ndetse nawe uri kubaza ukuntu biri bwaze kuba byagenda mama Iribagiza kugira ngo abashe kuba yakira buno burozi, cyane ko twamashije kubona ko umuntu wamuroze ari Fabiola ndetse n'uyu mugore. Ngira ngo abonye kwanga Iribagiza yavuze ati nindamuka amenya umuntu wakuroze nzahita ntangira guhangana nawe kandi ntazigira nyira, kuko umuntu ushaka kuba yakwica nanjye ntiyandebera izuba. Ese naramuka amenye yuko ari Fabiola, ndetse Fabiola waroze mama we ashaka no kuba ari we washatse no kuba yamugira impumyi burundu, biraza kuba byagenda gute? Se noneho Rurangirwa nagaruka biraza kugira gute naramuka amenye yuko ari kwa Rugingwa yamuroze? Cyane yuko navuga ko Rurangirwa arahita amenya icyaba, arahita amenya yuko umuntu wamuhaye uburozi n'ubundi ari Rugingwa, ko mwabonye ko na Rurangirwa niwe bigeze kumuroga bikamera gutya. Ngira ngo ibyo byose murabizi ukuntu mwagiye muyikurikirana. Ibyo byose murabizi, ntabwo ari ibintu njya kubasubiramo cyangwa ngiye kubabwira ukuntu byagenze. Mwese murabizi ukuntu mwagiye muyikurikirana, murabizi ukuntu Rurangirwa yanyweye uburozi, murabizi ahantu uburozi bwaturutse. Urumva ko Rurangirwa aramutse aje ahita amenya ikintu cyaba, yahita amenya umuntu wamuroze. Ese none biraza kugenda gute? Kanga navuga ko ibyo benshi mufitiye ubwo, ndetse ibyo benshi mukomeje kuvuga ati biraza kugenda gute? Ndetse na benshi mufite ubwo muzi ko mama Iribagiza agiye kuyapfa, ko mugiye kubona ko mama Iribagiza nta kintu ari bwaze kuba yaba, ahubwo agiye kuba yabona umuti, ndetse umuntu ugiye kuba mu umuti ari Emile ndetse na Kamarade. Murabizi ko Kamarade ndetse na Emile inshuro nyinshi rero bageraga gutyo, ubundi bakazana umuti bakawutanga, bakawuha Iribagiza, bakawuha Rurangirwa. Rero mugiye kubona ko bagiye kuba bagira gutyo, ubundi bakanawuzana mama Iribagiza. Ese uri kumva Kamarade na Emile bakwiye kuba bahabwa ikihe gihembo, bitewe n'ibintu mwagiye mubona bakora, ukuntu batabaye ubuzima bwa Iribagiza, ukuntu batabaye ubuzima bwa Rurangirwa, none bakaba bagiye no gutabara ubuzima bwa mama Iribagiza? Noneho biraza kuba byagenda gute? Nawe jya muri comment nyaboneka utubwire uko byumva, kugira ngo ibintu bikomeze kugenda neza, ndetse dukomeze kugenda tuganira kuri ino filime Inzira y'Umusaraba, ndetse babwira ko ahangaha ibintu bigiye kuba byaryo, ndetse mugiye kubona ko polisi nayo igiye gutangira kubyivangamo ibyo kwa Rugema. Mugiye kubona ko na Rugema nawe agiye gushaka uko ahunga, gusa bitari bwaze kuba byamukundira, dore ko navuga ko Rugema nubwo ari kwikora ibi byose, muri bwaze kubona ko agiye gushaka uko ahunga, ndetse na Fabiola nawe ubwoba bugiye kuba bwamwica, bugiye kuba bwamurega, cyane yuko Rurangirwa we agiye kuza abaga nta kinya, ndetse Rurangirwa agiye kuza afite umujinya udasanzwe, ndetse Rurangirwa agiye kuza abwira Rugema ati nureba nami bwaze no kuba najya kugufunga. Ese biraza kugenda gute? Kangaha ibintu bigiye kuba byaryoha, ko ibintu bigiye kuba byagira uryoshye cyane, ndetse ibyo bishimye mwifuzaga mugiye kubona ko bigiye kuba byatangira kugerwaho. Noneho kangaha ibintu bigiye kuba byaba uburyohe gusa gusa. Rero nyaboneka umuntu utari wakanda subscribe, umenye yuko uri gucikwa byinshi, umenye yuko hari byinshi utari bwaze kuba wamenya, kuko navuga kangaha ibintu bigiye kuba byaba ari uburyohe, ndetse ibyo bishimye mwifuzaga, ndetse ibyo bishimye mushaka kugira mubone ko mugiye kuba mwatangira kubibona. Wowe utari wakanda subscribe uri mu biki? Wayikanze hakiri kare kugira ngo uzabashe kuba wamenya byinshi, ndetse uzabashe. Ubashe kuba wasobanukirwa byinshi mu gihe ino filime ikomeje kugenda isohoka iryoshye cyane. Mbere yuko dukomeza, ndagira manze kwereka agafilime keza cyane, agafilime kari guca ibintu, agafilime kagiye gakundwa na benshi, dore ko nawe nuyibona uri bwaze kuba wayikunda, dore ko ari filime benshi bagiye bakunda, ndetse benshi bagiye bayirahira bitewe n'uburyo iryoshye, ndetse n'uburyo benshi bagiye babona ko ari filime nziza cyane, ndetse ari benshi bamajije gukanda subscribe kuri iyo channel kugira ngo umunsi yasohotse izabashe kuba yabageraho mu ba mbere. Nyaboneka, ndagira ngo nawe nyikwereke ubashe kuba wajyaho kandi subscribe kugira ngo umunsi ino filime yasohotse izabashe kuba yakugeraho mu ba mbere. Nyaboneka, ndagira ngo umanze urebe aka kavideo, uraza kumbwira nuyibona uyikunze uranyarukira, ubundi ubashe kuba wakanda subscribe. Wowe wayikura nta handi, ni ahangaha. Ni banger after banger, twabazanye filimi y'akataraboneka mu Rwanda, Iyo Mbimenya series. Wani ni umukobwa mukuru w'umuryango ariko ukennye, abayeho na mama we na murumuna we gusa. Ubuzima ni indorerwamo. Ariko Sheila. Ubuzima buragoye, amashuri ni nk'inzozi kubera ubushobozi. Ese navukiye? Wani yafashe icyemezo cyo gushaka akazi mu mujyi kugira ngo murumuna we yige, gusa icyo atamenye nibwo urugamba rutangiye. Ko ageze mu rugo rushya agahura na Moni, umukobwa w'imyitwarire mibi gusa, nta kindi amukorera usibye kumutoteza. TikTok imaze gutwara abantu uruhande. Isoni. Mama, bintu wagiye ihangane byige buri munsi nyine. Nakwiga mpa amahoro. Ubona igisirikare. Umva, toka. Hashize igihe wanahuye n'umukunzi we wa kera, ariko Moni nawe aramukunda. Ubu ni haba hagiye gushya. Nimba niyo minzani yawe wirirwa undatira ibintu byawe undatira, nzumva n'akadomo kamwe hari uwo wabibwiye muri uru rugo. Nubwo yaza nakubwire, nubwo yaza akitwara gute, ibyo yakora byose, buriya hari impamvu. Wani ubahanganye n'ibigeragezo byose: urukundo, ubukene ndetse n'ubuzima. Ibintu uko bikomeje kuba danger, Wani azatsinda ibigeragezo byose, urukundo rwa kera ruzagaruka, Moni azatsinda, Wani aragenda. Ariko se bizarangira gute? N'undi wahandi. Kurikirana filimi Iyo Mbimenya kuri Wani Official, kuri subscribe itazagucika, cyangwa uri muri comment ya mbere twayipininze. Ngayo nguko rero, ngira ngo nawe urabibonye rero kaga filime keza cyane. Ngira ngo nawe urabibonye rero kaga filime kagiye gutangira gucina mu minsi mike cyane, ndetse ibyo benshi mwari mufitiye amatsiko, ndetse ibyo benshi mwifuzaga muri benshi mugiye kuba mwatangira kubona ko bigiye kuba byagaragaramo. Ese nawe ufite amatsiko? Ese nawe uri kubazwa ukuntu bigiye kuba byagenda? Nta kindi kintu usabwa usibye gutera agatebe, ubundi ugatega amatwi, ubundi ukareba ngo ahangaha ibintu bigiye guhinduka, ubundi ukareba ngo umuntu ugiye kwaka, ubundi ukareba ukuntu ahangaha Kamade ndetse n'Emile bagiye kuba bakora agashya gakomeye cyane, ndetse bagiye kuba batungurana cyane. Nawe ndabizi ko ufite amatsiko, gusa ugiye kubona kanga ibintu bigiye kuba byaryoha, ndetse amatsiko yawe agiye kuba yashira, ndetse mugiye kubona ko Kamarade ndetse na Emile bagiye kuba bakora agashya cyane. Yuko ahangaha mwamajije kubona ko Kamarade akomeje kumvisha Emile, amubwira ati ugomba kuba wabana na Anita kugira ngo are cyangwa urugero bashaka kuba batandukanye, basanga mwarabanye bazabura uko babatandukanye. Mwabonye ko n'umugore wa Kamarade nawe yakomeje kugenda abyumvisha Anita, amubwira ati ugomba kuba wabana na Emile. Gusa abonye ko ahangaha Anita yavuze ati nta kindi kintu nshaka nko kubana na Emile, kuko ndifuza ko Emile yantera inda, byibuze niyo twatandukana nzagende mfite inda ye. Ese bigiye kugenda gute? Bari bwaze kubana nyenda bizi ko wabyishimiye, ndetse nawe wakumye amashyi uvuga ati nibyo birakwiye, kuko mwabonye ukuntu Emile akunda Anita, ndetse mwabonye ukuntu Anita akunda Emile, ndetse benshi byagiye bibashimisha cyane bitewe n'ukuntu bakundana. Gusa mugiye kubona ko noneho ibintu bigiye kuba byaryoshye. Mbere yuko dukomeza ryamanze nk'ibibaza akabazo twiganirira: ese hari abantu bakigira urukundo kuri uru rwego muri iki gihugu cy'u Rwanda cyangwa kuri iyi si? Noneho mu mujyi wa Kigali ho ibi bintu ntabwo bibaho, kubera ko urukundo ni amafaranga. Ntabwo wakumva ukuntu umukobwa yakwanga umuhungu w'umudesipora, noneho bigize ngo umuhungu w'umudesipora bihita bihindura indi sura, bahita babona ko ubwo ari ikirombe bacukuramo amafaranga. Umukobwa yamubwiye ati hari umuhungu w'umudesipora wagukunze. Uzabibaze niba utuye i Kigali, urabizi nawe cyangwa ujya ubyumva nawe, kandi ndabizi ko ubyifuza, uvuga ati umuhungu w'umudesipora ni nk'ikirombe cya zahabu kabisa, ubwo ubonye uhita ukira, ubonye amafaranga. Rero ntabwo numva ukuntu nimba hari umukobwa ukimeze nka Anita. Abakobwa muba mwumva, abakobwa muri kudukatira cyane muvuga ati ntituri abadesipora n'amafaranga dufite, urukundo ni urwa mbere, urukundo ruruta amafaranga. Ariko ibyo ntabwo bigikora. Ariko sinzi niba muba muri gukuramo inyigisho aha ngaha ngo mubone yuko urukundo ruruta byose, mubone yuko nta kindi kintu mugomba kurwanirira cyane usibye urukundo, kuko iyo ufite urukundo uba ufite amahoro, uba umeze nk'aho ufite byose, kuko uba utuje, kandi nta kintu kiruta amahoro. Kugira amafaranga udatuje. Ariko nyabuneka ujye wirinda kujya kubana n'umuntu utakunze. Ibaze umuntu muzabana imyaka irenga. irenga 30, mukajya kubana imyaka myinshi utamukunda, ntiwigera wishima, nta kintu na kimwe agukorera ngo kikunyure kuko ntumukunda. Ariko iyo ubanye n'umuntu ugukunda koko by'ukuri, ikintu cyose yagukorera, mwaburara akakuririmbira, mwaburara mukareba, uba wumva wishimye bikunejeje. Rero nyamuneka rero bakobwa, mujye mwigira kuri Anita, mujye mwigira kuri Anita, nyamuneka mudukunde, nubwo nta mafaranga, ibintu byarakaze namwe muba mubibona, ariko nyine mujye mugerageza kweri, mujye mugerageza. Mwamajije kubona ko noneho ahangaha ibintu bikomeje kuba byaryoha. Mwamajije kubona kandi Anita yavuze ati ntabwo nshobora kubana nabana na Ari uko byagenda kose, Ari simukunda. Ngira ngo sibona ko ubwo bari batwaye Anita bamushyiriye Ari, sibona ko ahangaha Kamadi na Emile bahise baturukayo n'umujinya mwinshi bagatangira kwirukankana. Uno mugabo nawe yahise abangira amaguru ingata, ndetse benshi byabasekeshe cyane, ndetse benshi byabashimishije cyane bitewe n'ukuntu uno mugabo yirukanse. Ndabizi ko nawe byagushimishije, ndetse nawe wasigaye ufite amatsiko, ndetse wasigaye uri guseka uvuga ati agace kakurikiraho karaza gusohoka ryari. Gusa ugiye kubona ko mu kanya cyane saa 9 kagiye kuba kasohoka, ndetse kagiye gusohoka ari uburyohe, ndetse kiri ibyo benshi mwifuzaga. Nababwiye ko mugiye kubibona, ndetse mugiye kubona ko Rugemwa nawe agiye kuba yagezwa imbere y'ubutabera, cyane ko mwabonye ko Kamadi na Emile bavuze ati ibintu turabirambiwe Rugemwa, ibi bintu ntabwo tubishaka, tugomba kuba twamushyira hasi. Gusa ugiye kubona ko bagiye kuba banatungurana cyane, ubundi Rugemwa bamugeze imbere y'ubutabera. Ese noneho biraza kugenda gute kanga ibintu bikomeje kuba byaryo, ndetse benshi mukomeje kugenda mwishimira uburyo ino filime iri kugenda isohoka ifite udushya twinshi. Gusa mugiye kubona ko noneho ibintu bigiye kuba byaryoha, ndetse ibintu bigiye kuba byahinduka uburyohe gusa. Gusa mbere yuko nsoza rero, ndagira nkubwire yuko ngukunda cyane kandi nguhoza ku mutima. Wewe wakandi subscribe nawe utari wayikanda, gerageza uyikande. Wewe wagiye muri comment nawe utari wajya muri comment, nyaboneka mbere yuko dusoza ndagira ngo nguhe umwanya mutoya cyane ujye muri comment ushyiremo ama emoji y'umutima, byibuze utwereke ko ukunda ino filime, ndetse utwereke ko wifuza yuko ibigiye gukurikiraho byose ushaka kuba wabireba, ndetse ufite amatsiko menshi. Nyamuneka rero jya muri comment ushyiremo ama emoji y'umutima, utwereke ko ukunda ino filime. Niba utari wakanda subscribe cyangwa ugira n'ubute bwo kuba wajya muri comment ukagira ikintu wandika, kujya muri comment ugashyiramo ama emoji basi. Niba udashyizemo ama emoji y'umutima, udakunda ino filime, basi gira ikintu ushyira muri comment. Nyamuneka ntugende utagize ikintu wandika muri comment cyangwa utagize ikintu ushyira muri comment, umenye yuko ibintu urimo nawe utabizi, kuko niba mfashe umwanya nkagusa nkakubwira ati nyamuneka ndakwinginze, ndagusabye, jya muri comment, ni ibintu byoroshye cyane ugomba guhita ukora wihuse cyane. Nyamuneka rero nawe jya muri comment, ubundi ukomeze kugenda utubwira uko ubyumva, ndetse ukomeze kugenda uduha ibitekerezo byanyu. Nyamuneka nuko mutabizi, ibitekerezo byanyu biradufasha cyane mu gutegura ino filime. Sinzi wenda nimba mujya musoma comment, gusa twebwe turazisoma, tukabona ibintu mwagiye mwandikamo bikadufasha mu gutegura ino filime. Nyamuneka rero ndagira ngo ujye muri comment ushyiremo igitekerezo cyawe. Niba udafite igitekerezo cyashima, basi shyiramo igitekerezo kinenga, uvuga ati ahangaha ntabwo ibintu mbikunda, ahangaha ibintu muri gukora ntabwo ari ibyo, turashaka ko bigenda gutya, ubundi urebe ko igitekerezo kitaza kutugira umumaro, kandi utari bwaze kubona ko igitekerezo cyawe cyadufashije cyane muri episode igiye kuba yaza, dore ko episode igiye kuza benshi muri bwaze kuba mwagira amatsiko, ndetse episode igiye kuza hari uburyo, ndetse igiye kuza ari igisubizo kuri benshi muba mufite amatsiko, ndetse kuri benshi muba mukomeje kwibaza ukuntu bigiye kuba byagenda. Mugiye kubona kanga ibintu bigiye kuba byagenda, ndetse mugiye kubona ko ino filime yacu igiye kuba yakwerekeza iryoshye cyane. Mbabwira ko mbakunda cyane kandi mboza ku mutima, nk'uko nabibabwiye, mpora mbatekereza iteka, nkoreza video ku bwanyu kugira ngo mubashe kuba mwashyira amatsiko, kugira ngo amatsiko atabica. Ciao ciao. Inzira y'umusaraba, inzira y'umusaraba ni ndende, oh ni ndende. Inzira y'umusaraba, inzira y'umusaraba ni ndende, oh ni ndende. Inyurwamo n'uyizi kandi yihanganye, afite imbaraga, afite gukomera.